Turabasuhuje Banyarwanda namwe Banyarwandakazi, turabasuhuje banyamuryango b'urwego rw'abubatsi bitemeye rihuza Abanyarwanda mu magambo ahinnye RBB. Turabasuhuje kandi namwe nshuti z'u Rwanda, kimwe namwe mwese abumva ururimi rw'Ikinyarwanda. Dusuhuje kandi abantu bo mu karere k'ibiyaga bigari, ndavuga abantu bo mu karere gaturiye u Rwanda, Congo, Uganda, u Burundi. Ndizera rwose yuko abenshi muri bo banumva ururimi rwacu rw'Ikinyarwanda. None rero ni kuwa mbere tariki ya 24 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'ibihumbi bibiri na 2022, tukaba duteraniye muri studio za Radio Ubumwe, Boneri TV na Radio TV RBB. Kuri uyu mugoroba rero tukaba twateguriye Abanyarwanda n'abandi bumva ururimi rw'Ikinyarwanda ikiganiro. Iki kiganiro ariko kikaba kiri muri gahunda n'ubundi z'icyunamo. Ndagira ngo nibutse rwose ko twatangiye icyunamo cyo kunamira inzirakarengane z'Abahutu bazize jenoside bakorewe na FPR Inkotanyi. Icyunamo rero kikaba cyaratangiye ku itariki ya mbere z'Ukwakira, kikaba kizarangirana n'ukwezi k'Ukwakira. Tukiri aho rero, kuri uyu munsi, ubwo ni umunsi wa 24, harabura iminsi mikeya, harabura icyumweru nyine, iki cyumweru dusoza kugira ngo dusoze icyunamo. Ariko ku bijyanye na gahunda z'icyunamo, nk'uko twabivuze mu gihe cy'icyunamo, twakira ubuhamya bujyanye n'iyicwa ry'Abahutu ryakorewe haba mu Rwanda ndetse n'inyuma y'imipaka y'u Rwanda, muri Congo ndetse no mu bindi bihugu aho FPR Inkotanyi yagiye bakurikirana kugeza ku uyu munsi wa none. Ikindi dutanga nyine ibiganiro bya buri munsi bijyanye n'icyunamo, ariko muri uku kwezi kose ntabwo twashyizemo ibindi biganiro bisanzwe, yaba ibiganiro bya politiki kimwe n'ibindi muri rusange. Ubwo uku kwezi kose kwahariwe kuganira no kwakira ubuhamya ku bijyanye n'icyunamo gusa. Ni muri urwo rwego rero, mu cyumweru gishize hari gahunda twari dufiteho ibiganiro bitandukanye byarabaye. Uyu munsi rero tukaba turi buganire, turi bwakire cyangwa se turi bugeze kubakurikira ibiganiro byacu, ibibazo byabajijwe n'abakurikira ibiganiro byacu, kimwe n'ibyifuzo batanze kugira ngo tubishakire umuti. Ndatinze cyane rero, turi kumwe n'umutumirwa, ntabwo ari umushyitsi, ni umusangwa, ariko none twamutumiye ari muri studio zacu kugira ngo tuganirize Abanyarwanda. Ndagira ngo abanze yibwire abakurikiye ikiganiro, noneho dukurikizeho izindi gahunda. Murakoze, ijambo ni ryanyu. We urakoze Ngarama, ndagushimira cyane ku butumire wampaye kugira ngo nze kwifatanya namwe muri iki kiganiro cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abahutu mu Rwanda ndetse no muri Congo. Ndagushimira rero, nge nitwa Nkerabigwi Deo, nkaba ntuye mu Busuwisi. Ndongera gushimira Abanyarwanda badukurikiye muri aka kanya ndetse n'abazadukurikira mu minsi iri imbere. Ndizera ko tugira ikiganiro cyiza. Urakoze. Murakoze cyane Bwana Deo. Nanjye uyoboye ikiganiro kuri uyu mugoroba ni Jean Bosco Ngarama, aba ntuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Barakoze rero abakurikiye ikiganiro. Nabivuze, uku kwezi ni uko kunamira, kwibuka no guhereza agaciro abacu bazize ubwicanyi ndengakamere twise Jenoside yakorewe Abahutu. Nkabagira ngo rero muri aka kanya, mbere y'uko dutangira, tubaze dufata akanya gato ko kuzirikana no kwibuka ku bacu, kubasengera no kubasabira ku Mana kugira ngo baruhukire mu mahoro ya Rurema. Murakoze. Nk'uko rero nari namaze kubivuga, gahunda kuri uyu munsi turagira ngo dusubize ibibazo, tunarebe ibyifuzo abantu batanze ku bijyanye n'ibiganiro twakoze mu cyumweru cyashize.
mu biganiro rero twatanze ndumva sindiri bo sindibwirirwe mbisubiramo cyane ko biri no ku rubuga rwacu hari ubutumwa twabonye twoherejwe n'abantu bakurikira ibiganiro byacu. Icya mbere turi buhereho ntibitangaza abakurikiye ikiganiro kuko hari ubutumwa bohereje ariko babutanga ku bindi biganiro byari byaratambutse, ariko ni ngombwa byose ko tubitanga. Tumaze ibyumweru bitatu, iki ni icyumweru cya kane. Uwa mbere wohereje ubutumwa yaragize ati: ku itariki ya 8 Kamena mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na karindwi, ingabo za FPR Inkotanyi zishe abaturage bagera ku 120 mu isengero ry'abaporotestanti muri selire ya Cyamabuye, Segiteri Nanga, Komine Karago, muri Gisenyi. Ubundi bwicanyi bwakorewe mu masengero harimo ubwabaye mu isengero ry'Abadive mu kwezi kwa Kamena muri 1997 muri Segiteri Mwiyanike, naho ni muri Komine Karago. Hari kandi n'ubundi bwicanyi bwabereye mu isengero muri Segiteri ya Gitega, Komine Nkumba, muri Ruhengeri. Aho hiciwe abaturage bagera kuri 75. Hari ku itariki ya gatatu Nyakanga mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na karindwi. Ubwo ni ubutumwa bwa mbere. Ubwa kabiri, mu gitondo cyo kuwa gatanu, abantu bose bamutanze, singombwa twirirwe tuvuga amazina yabo. Mu gitondo cyo kuwa gatanu tariki ya 8 Kanama 1997, ingabo za APR zishe abaturage bagera kuri 400 mu isoko ry'i Mahoko. Abaturage benshi bari bamaze iminsi birirwa mu isoko hamwe no ku biro bya komine ndetse no ku bitaro kugira ngo bataza gushimutwa bari mu rugo mu ngo zabo. Iryo shimutwa ryari rimaze igihe muri ako gace. Abasirikare bishe abo baturage, barobanuye abaturage b'Abatutsi babashyira ku ruhande, bica abaturage b'Abahutu. Ubwo ni ubutumwa bwa kabiri. Ubutumwa bwa gatatu buragira buti: ku cyumweru cya kabiri cyo muri Nyakanga 1994, umutwe baravuga mu Mudukubo batayo wa 59 mu ngabo za FPR Inkotanyi zari i Gitarama zashyizeho bariyeri yajonjoraga abantu mu baturage batahukaga bava mu gice cya zone Tirikwazi. Muri iryo jonjora bavanagamo abasore ndetse n'abantu bize b'Abahutu bakabajyana ku ruhande bakabicisha udufuni. Muri raporo yakozwe n'abagenzacyaha b'Urukiko Mpuzamahanga Mpanabyaha ku Rwanda, bemeza ko muri ayo majonjora haguye abantu bari hagati y'ibihumbi bibiri n'ibihumbi bitatu. Ubwo ni ubutumwa bw'abantu batatu bari banditse. Uwa kane nawe hari ubundi butumwa yatanze, nawe avuga ko bitari ngombwa ko avuga amazina yiwe, ariko icy'ingenzi ni uko tumenya icyabaye. Ikibazo si ukumenya uwabyohereje. Aragira ati: i Rwinkwavu muri Kayonza hiciwe Abahutu benshi bajugunywa mu byobo byacukurwagamo amabuye y'agaciro. Arongera akagira ati: mu Gatsata mu rusengero rwa Karuruma hiciwe Abahutu barenga 300. Arakomeza agira ati: iyo uvuze inama y'igitwe byibutsa Abahutu bahatikiriye bahamagawe mu nama bitaba Imana. Asobanura rero avuga ko igitwe FPR ikimara kuhafata yahamagaje inama, abantu bose bagezeyo barabica. Ubwo bwari ubutumwa bw'undi muntu ukurikiraho, wa kane. Uwa gatanu arandika ati: turashimira Madamu Nadine Kasinge, umuyobozi w'ishyaka Ishema, ubufatanye na RBB cyangwa Rwanda Bridge Builders cyangwa se urwego rw'abubatsi b'iteme rihuza Abanyarwanda, kubw'urugamba rwo kwerekana ukuri kuri Jenoside yakorewe Abahutu. Ikindi ukurikiyeho, undi nawe yaravugize ati: mwavuze ku bijyanye n'ubwicanyi bwakozwe n'ingabo za FPR Inkotanyi bwabereye i Kibeho mu mwaka w'igihumbi magana cyenda na mirongo cyenda na gatanu,
muvuga n'imibare n'ababigizemo uruhare ariko dufite impungenge z'uko bamwe mu bategetsi bayoboraga icyo gihe bari bahari bakaba nabo ubwabo hari ibyo bemeje ariko batavugisha ukuri nyako ku byahabaye. Murakoze. Uyu nawe nagiraga ngo icyo umuntu yamubwira ntiriwe ntinda cyangwa nyura kure nuko icyaha kigira iyo icyaha iyo kigejejwe mu rukiko tube turetse ibyo mu biganiro uretse ibiganiro tuganira icyaha kigejejwe mu rukiko gushakisha ibimenyetso ku bijyanye n'icyaha cyakozwe hari uburyo inkiko zibikora ndizera yuko abantu barokotse ikibeho ni benshi kandi batangiye no kuvuga si ngombwa ngo ubuhamya bwitwe bw'abayobozi kuko nta muntu ushobora kwirega cyangwa kujya kwishinja mu rukiko keretse we yahamagawe ntiyashobora kwemera icyaha akavuga uko ibintu byagenze ariko nta muntu ushobora kujya kwishinja mu rukiko bwiwe abo bayobozi rero kuba bari ku butegetsi no kuba bahisha ibimenyetso cyangwa kuba batavugisha ukuri birashoboka ariko hari abaturage barokotse ubwo bwicanyi kandi bariho ntabwo bazapfa bose ngo bashire hari n'abana yewe bari barokotse ubwo bwicanyi bari bafite imyaka 2, 3, 5 ndavuga cyane cyane reka tuvuge nk'abana b'imyaka 10 babonye ibyari biriho byose ku buryo kuri uyu munsi wa none ndumva bamaze kugira imyaka muri 35 36 uwo rero ndumva yuko rwose igihe icyo ari cyo cyose kuvuga ibyo yabonye biroroshye nubwo byabaye ari umwana ikindi hari umuvandimwe wa twohereje ubundi buhamya ariko burebure dushobora kongera ku buhamya twakoze kuri perefegitura ya Byumba ubushize ubwo twari hano muri studio n'ubundi tuvuga ku bwicanyi bwakorewe abahutu muri perefegitura ya Byumba twavuze ku bintu byabereye mu murenge witwa Rukozo ni hafi ya za Kinihira hari muri komine Cyungo twabonye rero uburyo abantu bitwa bakada inkotanyi zari zashyizeho aribo babafashije kugira ngo babice abantu babarimbagure ko babatwaraga za Kinihira tuzi ko ariho hari n'ibiro bikuru bya FPR aho rero niho hashiriye abantu ariko ibyo twabonye byari mu maserira abiri uwo bitubwiye niko yatubwiye ko ibyo azi yavuga ibyo mu maserira abiri none rero twagize amahirwe tubona n'undi muntu nawe utubwira ku byabereye muri komine Giti yo muri perefegitura ya Byumba nibutse abakurikiye ikiganiro yuko ahangaha muri komine Giti ubwo gacaca yatangiraga inkotanyi zagiye guhemba abantu zivuga yuko zatanze igihembo zivuga ko komine Giti ari itarigeze iberamo ubwicanyi kutabamo ubwicanyi rero n'ubushize narabisobanuye icyo bita ko hatabayemo ubwicanyi nuko ibyako inkotanyi zishaka kwerekana ko ngo interahamwe ibyo zakoze ibyo byitwa ubwicanyi ariko bo ibyo byo babyakoze ibyo bakoze bititwa ubwicanyi nyine n'ibya bindi dukunze kwita ko babyitaga bo ngo punguza cyangwa fwagiriye ibyo rero bashaka kubisiga amavuta bakavuga ko atari ubwicanyi ni nawo mpamvu mu gihe cya gacaca narabivuze ubushize gacaca igeze yabaye igihe cy'ikusanya amakuru babwiye abaturage yuko bavuga ibintu byabaye mbere y'uko indege ya Habyarimana ihanurwa mu buryo abantu bo mu mashyaka ndavuga amashyaka harimo na MRND ngo bajyaga bahohotera abaturage ibyo nibyo baburanishije nayo ibya nyuma ya mirongo guhera indege ya Habyarimana igwa ibyakurikiyeho ntabyo bigeze baburanisha kimwe n'amakosa yakozwe n'abasirikare n'abakada b'inkotanyi ntabwo ayo makosa yigeze avugwa muri izo manza simbyita amakosa reka mbyite ibyaha uyu munsi wa none rero reka turebe muri iyo komine Giti inkotanyi zavuze yuko nta bwicanyi bwabayemo nduba ariyo komine batanzeho y'urugero wariyo komine nzima mu gihugu nta bwicanyi bwabayeho kubera ari mu ruhande bari barafashe twagize amahirwe rero tubona batwohereza dokima turi bukureho buri segiteri n'abantu bapfuye muri iyo komine Giti ndabinyuramo sindi butinde cyane ndabinyuramo nyarutse abakurikiye ikiganiro mbibutse yuko intambara igitera mu itariki ya mbere z'ukwakira muri 90 zanteye zinyuze mu Mutara intambara iza guhita irangira imaze ukwezi kumwe inkotanyi zisubira inyuma ziza kwiga andi mayeri nibwo zanyuze Byumba zagiye kugota Byumba yose aribwo zijya kunyura na za Ruhengeri aha rero mu makomine zari zarafashe ndavuga igihe habagaho amasezerano ya Rusha
muri ayo makomine zari zarafashe yari ku mbese yari nizo zayayoboraga nizo zari zifite abaturage mu ntoki zakoragamo ibyo zishatse zicaguwo zishatse zigasigaza uwo zishatse niyo mpamvu rero muri aya makomine kugera muri 94 nizo zahayoboraga ntabwo ingabo za leta yari iriho icyo gihe zahakandagizaga ibirenge ubwo rero bivuga yuko ibyabayemo byose aribo bibazwa kuko byari kuri kontrole yabo turahera rero muri ikomine ya Giti hari segiteri bita Bijunde abantu bavuga bapfuyemo bavugamo uwize uwitwa Nizeye ni muramu witwa Edouard Sebushumba hari uwitwa Bahizi nabaramubiwe nabaramu ba Sebushumba Edouard akaba umuryango wose wa Rwangampuhwe n'abandi bose bari bari kumwe hakaba umukobwa wa Rwangampuhwe Mutezimana uyu Mutezimana nawe ngo yari kapitene kera mu ngabo z'u Rwanda bose biciwe hamwe muri yose giteri kandi bavugamo uwitwa Theodori ni umuhungu wa Rukeribuga Deogratias wari konseye wa komine wari konseye wa komine hari uwitwa Patrice n'uwitwa Karimba umuhungu wa Vicente wa Vensa umuhungu wa Vicente wari peresebuteri wa komine hari bagira ubwira Felesiani wari umucuruzi ikabuga wakaba umuhungu wa Kimonyo akaba n'umukwe wa Karima Vicente hari singira nkabo Pascal wari umukateshiste kuri paruwasi ya Rwamiko hari ntawo ganayo Maritini wari yakoraga mu kabare kitwa karahitwa Imutambiko yishwe kandi yicanwa n'abantu bose bari muri ako kabare bishwe n'inkotanyi hari uwitwa Ngirabakunzi umuhungu wa Bangashaka hari uwitwa Pari na Musurumu na Wesibomana abahungu bitwa Ruduri hari uwitwa Kaboyi umuhungu wa Ngerageze yicanwe n'abandi benshi bari kumwe hari uwitwa bana beza warashwe arasangwa n'umuhungu we witwa Ntatsikira hari uwitwa Macumu wishwe azize arashwe isasu mu mutwe hari uwitwa Nsengiyumva umuhungu wa Rwaje nawe yarashwe isasu yishwe na wazizi isasu hari uwitwa Bakesha Godefrua nawe wiciwe kwa se witwa Gatuku ari kumwe n'abandi bantu benshi bose bapfiriye hamwe hari uwitwa Ruzayire n'umuhungu na Ruzayire n'umuvandimwe we bicanywe n'imiryango yabo n'ibyabo nabo muri iyo segiteri abo ni segiteri imwe tugiye muri segiteri yitwa Nyanza hari uwitwa Munyakazi Teresifori perezida w'urukiko rwa Kanto ya Rutare yishwe n'inkotanyi hari uwitwa Rwasubutare Alphonse yari umwarimu muri kore primaire ya Rwesero hari uwitwa Mugabo Alfredi wari umucuruzi Kabuga hari Madamu Gatabazi Euphrasia wari umucuruzi ari kwa Kigaga yabanje gukorerwa iyicarubozo acibwa n'imyanya ndangabitsina mbere yuko bamurangiza hari uwitwa Nkubito Jean Bosco muramu wa Madamu Gatabazi Euphrasia hari uwitwa Ribera Micheli umucuruzi w'Ikabuga hari uwitwa Edita umugore wa Rwasubutare Alphonse wari umwarimu kuri primaire ya Rwesero yishwe atwite hari Sengabo Faustin umupolisi wa komine hari Nyirabaperu umugore wa Sengabo Faustin nawe wicanywe n'umwana we hari Ruhara Etienne wari umukozi wa komine wari ushinzwe isuku hari Twagira Yeze Emmanuel wari umucuruzi Kigaga hari Munyengabe ukateshite ku Rwesero menye twari twamubuzeho hari Kabera Boniface umukozi muri Petit Seminaire yo ku Rwesero hari Rugamba umuhungu wa Sefara hari Ubarijoro umuhungu wa Seromba hari Ndura murumuna wa Ubarijoro hari Bizimana umuhungu wa Uraye Neza hari Gashakamba Andrea umwe mu bahungu b'uwahoze ari umusirikare w'umu XFR hari Rwanamiza Charles umuhungu wa Gashakamba Andrea hari Buramba hari Senkoko Damien hari Mwumva Neza hari Rutamu hari Kabuga hari Kagabo hari Ntaganda Leodomiri hari Byungura hari Faustin agronome muri proje ya DRB
ya DRB wiciwe ibyumba na FPR ari rwasa ubutare murumuna wa byungura ari karasira sirasi ari muhire umuhungu wa ngabo yisonga ndagira ngo nibutse abadukurikiye yuko aba na abantu bishwe hagati y'ukwezi kwa kane kugeza mu kwezi kwa gatandatu ndavuga kuva indege ihanurwa kugeza mu kwezi kwa gatandatu mu mwaka wa magana muri 1994 ni mu gihe cy'amezi abiri tugiye muri segiteri ya gatatu ni yitwa Ruzizi abantu 216 bishwe ku itariki ya 22 z'ukwa kane muri 94 muri abo ngabo harimo witwa Gapyisi Emmanuel wari sekretari wa komine wicanywe n'umuryango we wose yabanje gukorerwa iyicarubozo mbere y'uko yicwa ari Rwanyagapfizi yari umupolisi wa komine Ntakiruta Imana Matiyasi wari umwarimu ahitwa Tanda akaba n'umuhungu wa konsi wa komine ari Mukamugenga Stefania umwarimu ahitwa Tanda wicanywe n'umwana wiwe na musaza we ari Karinda Pierre Caraveri yari umwarimu aho Tanda havuga Imana Sharile wari assistant medical twagira Imana Tarisisi wari assistant medical Musenga Imana wari murumuna w'umudiplomate witwa Nsengiyumva Celeste wari interprete w'umucyongereza wa perezida Juvenal Habyarimana ari Karangari wishwe n'umuryango wiwe kuri Centre de Sante ya Ruzizi muri segiteri ya Bukure havuga Imana Pascal wari kontabure wa ecole secondaire privé yitwa Apegirubuki yari yishwe n'inkotanyi ari uwitwa Nyaka Anne Maria wari grefier w'urukiko rwa Kantu rwa Giti yicanywe n'umuryango we ari twagira Yesu Felesiani umucuruzi w'ibitsibo ari uwitonze umucuruzi w'ibisibo wicanye n'umugore wiwe n'abana ari Bandu Ubute umwarimu akaba na muramu wa Felix Rudakemwa wari umuburugumestre wa komine mu kwera mu kwa gatandatu 94 ari Rusanganwa Patrice wari umwarimu muri Serayi ari Gapfizi wari shoferi wa mine Prisec abo bose nabishwe n'inkotanyi muri segiteri ya Bukure noneho hari segiteri Karushya uwitwa musirikari Francois yari umwarimu Aguma Michel yari umwarimu Kamasa yari umwarimu abantu bakurikira bo bakoraga imirimo yo muri kiliziya kuri Petit Seminaire ya Rwesero nabo bari ba nabo barishwe hari Padiri Yozefu Hitimana wari regiteri hari Padiri Christian Nkiriyehe yari regiteri hari Padiri Nkundabanyanga Atanazi yari ekonome hari havuga Imana Alexi Padiri Foste Murindwa Padiri Murinda Foste Muhayimana Muba Mashenderi Auguste akaba no mubikiro witwa Nonsiata Carola ndetse no mu furere umwe abandi bandi bapfuye kuri Petit Seminaire nuwo bitaga Mwigeme w'umurundi kazi yari prefet des etides hari Hakizimana Auguste wari professeur wa chimie ari umumenuisier witwa Joseph n'umuryango we nabo barishwe ari Gaspard Mudashimwa n'umupadiri nawe yarishwe muri segiteri Kigabiro abantu benshi barishwe barimo Habyarimana Evariste yari umwarimu akaba yari yarabaye na inspecteur wa segiteri scolaire ari uwitwa Rubasha Leonari nawe yari umwarimu muri segiteri k'abacuzi bavugamo n'Ibizi Claude yari umwarimu Kamana yari umucuruzi imuhura segiteri Karagari hari uwitwa Habineza Bonifasi yari kesi wa komine Sindambu yari umwarimu Rutayisire Oswaldi yari umwarimu w'icyongereza muri Petit Seminaire Murekezi Juvenali yari agoronome wa komine Giti yicanywe n'abana be n'umugore we muri segiteri rwa Miko yishwe uwitwa Mugire konseye wa komine wicanywe n'abavandimwe be batatu harimo n'uwitwa Desire hicwe uwitwa Semana yari umumaso hishwe abasore benshi barashwe amasasu mu gihe barimo baruhuka abo bana bigaga muri ekole primaire ya Rwamiko bari bahamagariwe bari babahamagaye ngo baze bagiye kubashyira mu gisirikare bageje ku kibuga barabarasa
Ibi byose ndagira ngo ngarukire aha ngaha kugira ngo ntaza kurambira abakurikiranye ikiganiro. Icyo tugambiriye ni ukugira ngo tubwire Abanyarwanda ukuri, abantu bose bamenye kandi bumve ko mu gice cyari cyarafashwe na FPR, uretse ubwicanyi yakoreye ahandi, aho yagiye ifata, aho yagiye inyura, mu gice cyari cyarafashwe na cyari kimaranye igihe na FPR, ko bahatsembatsembye abantu, ariko icyari kigambiriwe kwari ukuzimya ubwoko bw'Abahutu. Ibi rero mvuze aba bantu n'abo muri komine yonyine imwe ya Giti muri Byumba. Ubushize twavuze ku maserire abiri muri komine Cyungo, twibaza ahandi hasigaye uko byagenze. Ndumva rero nahereza mugenzi wanjye Deo ijambo, nimba hari icyo yongeraho kugira ngo dukomeze. Ijambo ni Ngaramanda, ndagushimira cyane ku bw'iki kiganiro wateguye, kandi ndongera no gushimira abo bantu bagiye batugezaho ubuhamya cyangwa ubutumwa bw'ibyabaye iwabo. Hari igihe umuntu atanga ubuhamya ku byamubayeho ku giti cye cyangwa ibyabaye mu karere k'aho yari atuye. Ndahera rero aho ngaho igiti. Nk'uko yabitangiye, watangiye uvuga ko FPR yavugaga ko ngo nta bwicanyi bwahabaye, ariko urumva niyo yivugaga, yavugaga raporo zayo, ariko mu kuri wenda iyo yongeraho ko nta Batutsi bahapfiriye, ariko urumva ubuhamya tugenda twakira buremeza ko hari Abahutu benshi bishwe. Nk'uko akomeje kubivuga rero niko uturere twose FPR yagendaga ifata, yagendaga ihumbahumba abaturage, cyane cyane abize. Urumva harimo abarimu, harimo aba inspecteri, harimo abapadiri, harimo abasekirite ba komine, mbese abantu emfuriwa bakagombye kugirira ako karere n'abaturage akamaro, bose bagendaga babahumbahumba babica. Ubundi iyo uje gufata ubutegetsi ushaka kuyobora igihugu, ntabwo wagombye kugirana ikibazo n'umuturage, kuko umuturage aba nta butegetsi bundi aba akeneye, abashinzwe kugira ngo icyo ako karere ke n'amukomokaho batere imbere. Ariko FPR iyo yazaga itsemba abo bantu mfiwa muri ako karere kugira ngo ikigarurire ikomeze kudomina itegeke yonyine nta kugabana. Niko byagenze rero na hariya Murama. Murama wabivuze, nari mfite umugabo w'inshuti yanjye wakomokaga aho ngaho Murama. Abantu b'i Murama nabo bahagiriye ikibazo gikomeye. Nk'uko nabivuze mu kiganiro twagize twibuka abo ku Gikongoro, Abanyamurama, Abanyabutare, Abanyagitarama, abenshi bo muri kariya karere bahungiye i Kibeho. Noneho abenshi kuko nk'uko nabisobanuye kariya karere bari abantu bari barabaye mixte cyane, ndetse udashobora kumenya Umututsi n'Umuhutu, ku buryo hari abavugaga ati mbo ibyo byose ingabo za Habyarimana zagiye, twebwe nta kitukura iwacu. Abagumye iwabo rero bavuga ati Inkotanyi. Hari na benshi bari bazishimiye kuko muribuka no muri za manifestasiyo hari amaparti ya PL, sinzi n'irindi shyaka ryari cyane cyane kuri ryasaga n'irishamikiye ku Nkotanyi, rwose bakoraga manifestasiyo hari i Kigali, ugasanga mu tubari abantu buzuye, ndetse abenshi bajyaga no kuri CNDD kuzisura. Abantu rero bahari Murama abenshi nibo bari uzi ari amazu yari Gitarama, nibo bacuruzaga Sekeni, bamaze gutera imbere bafite ayo mazu y'Igitarama, baraguze amakamyo bameze neza, ku buryo kuza kwa FPR kuri bo cyari nk'igisubizo, bari bishimye cyane. Ariko ntabwo ari ko byabagendekeye kuko FPR yo ntabwo yari ije vraiment gutegeka Abanyarwanda, yari ije kugaruza umuheto u Rwanda, kurutegeka nyine nta partage y'ubwayo ku gatsiko kari kavuye i Bugande, akaba ariko kitegekera abantu bari mu Rwanda bose, nk'uko dukunda kubyumva babafataga nk'abahutu, ariko abari mu Rwanda bo ntabwo babe bazi uko FPR babona.
niyo mpamvu nyine bagize cya kize kiraza amasinde barayitegereje, ariko yo ihageze ibereka igihandure nyine ibiraramo irabica. Aho Murama rero hari hapfiriye abantu benshi, ya famiye ya Mwongereza n'abakazana be bose n'umuryango we wose n'abandi bantu benshi ngo i Murama abantu ni bamara kubohoka, ndumva tuzabona ubuhamya bwinshi. Noneho rero avuze ku bantu bo muri Karago na Mahoko. Mahoko urebye isa naho usa n'uteremuka ujye nyine igisenyi, umanuka ujya za Kanama na Nyamyumba na Rubavu, ariko mbere yaho hari izo za Karago zagiciye zisa n'izimanuka zijya muri za zihana imbibi na za Vunga, za Nyamutera, za Cyabingo, za Gatonde, za Ndusu. Noneho waza hejuru aho ngaho nyine muri za Karago hari zari Nkuri, Mukingo, za Rwerere, za Mutura. Aho hantu rero muri ayo makomine habereyemo ubwicanyi budasanzwe, kubera ko FPR yavugaga ko ngo hari abacengezi. Aho muri za Karago hari ishuri, ishuri ryari hehera ntabwo nibuka neza, izina niriza ndibuze kuri babwira afete. Aho hantu mu Ruhengeri hasa n'ahari sheni ya montanye igenda ikagera Gitarama igakomeza intuza krete za ile nire. Rero kuri izo shene Inkotanyi zo zasobanuraga ko ngo ariho abacengezi baza baturutse bavuye muri Congo bakaza muri iyo misozi, noneho bakaza swa bakajya Gisenyi swa bakazamuka bakaza muri za Ruhengeri, muri za Ndusu, za Gatonde, za Cyabingo, noneho ngo uko babarwanya bakongera bagasubira muri iyo misozi. Abo rero bakayumba Nyamwasa ndumva iwacu harategekwaga na Nzaramba n'undi musirikare umwe avugaga ngo erreur politique bapfuye muri gereza yarahumye, izina rye ntabwo ndi kuryibuka. Munyakazi, Munyakazi niho bategekaga ku karere, noneho bagakora ibitero bya gisirikare, ariko wari uyoboye akarere k'imirwano akaba ari Kayumba Nyamwasa, ku buryo bakoreshaga za helicopter barasa abaturage babahumbahumba, ku buryo abo hasi abo batabonye za helicopter mu kirere zigenda zikababona zikabarasa. Twebwe rero icyo gihe nari ntuye i Kigali, waza wenda hari igihe imirwano yabaga itabaye ukaza wagera kuri kuri za Buranga aho hejuru bati hari ibitero by'interahamwe, nibyo turi guhasha. Noneho ukabona mu misozi hirya no hino amasasu avuga, noneho ubwo twebwe kuko wumvaga ari abasirikare ntabwo twari twakamenya uburiganya bwabo, twumvaga kuko ko bari kurwana n'abacengezi. Ariko uko tugenda twumva ubuhamya bw'aba baboneri n'abandi bari siri plus, nibwo ugenda wumva ibyagendaga biba na Eliezer, ndumva yaraduhaye ubuhamya, nibwo ugenda wumva ibyagiye biva. Ubwo rero abasirikare biraraga muri utwo turere, abaturage bakabatsemba, utabashije kwirukanka utakiri muto ngo ajye hirya no hino nk'uko Boneri yababwiraga amakomine yazengurutse, ababaga badashoboye kwirukanka ngo babacike barabicaga. Ubwo rero twebwe nk'uko nababwiye babo bakone Nzaramba na Munyakazi nibo bari bashinzwe Ruhengeri. Ubwo nibwo iwacu muri komine Kigombe secteur Kabaya le 3 mars 97 nibwo baje kuhica, ubwo babesha ko ngo hari umuntu Musanze, donc bagiye bahindagura amazina Ruhengeri bayita Musanze, ariko abazi Ruhengeri ubwo hazi Musanze hariho hafi ya Yaounde.
bavuze ngo ko hari umuntu ngo bahiciye ngo ni hari umuriyetona ni hari iki. Ubwo rero baramanuka ako karere kose ka Musanze, Kabaya, Muhoza, ntuza ujya no mu Kinigi, ntabwo izina rihita riza, baratsemba abaturage basigaye bahagaze baretse hari abadamu n'abana rwose nabatangira umugabo abadamu ntabwo babakozeho ariko icyitwa umugabo cyose baratsembye. Ubwo nibyo nababwiraga ko nzabwira abo babyara banjye, hari babiri bari bavuye aho ngaho muri Congo nyine bari baravuyeyo 96, ubwo 97 barabica. Hanyuma hari abandi nyine bari bari aho ngaho kuko uwo munsi nk'uko twagiye tubivuga hari habaye ikiriyo iwacu, hari umudamu wa onkle yari yarayitabye Imana, noneho abantu twari twaje twese muri antoroma twebwe turangiza antoroma dusubira i Kigali, abantu basigara aho ngaho bari benshi cyane. Urabona mu giturage iyo habaye antoroma abantu basigara ari benshi. Noneho nijoro mu rukerera baraza barabarica muri urwo rugo, ndumva barishema abantu nka bane abaturanyi barabica. Donc aho ngaho bahishe bane baturanyi naho umenya barabishe abandi bane. Muri ako karere buri rugo buretse wenda bo dufite icyo dupfana, buri rugo rwapfushaga abantu bacyane nka babiri, hapfuye abantu batagira ingano. Ariko ubwo ndavuga Kabaya, ariko uturutse ku Musanze ukagenda za Muhoza, aho hose abantu barapfuye barashira. Noneho ubwo impamvu nakomeje kubivuga nkavuga nabo basirikare babiri, nuko abo bantu bari bapfuye bari afete mudamu wari wapfuye yavaga inda imwe n'umugore w'akanyarengwe, donc la femme de mon oncle. Noneho kanyarengwe akaba yari yaje muri anteroma ari aho muri hoteli Muhabura, kandi kanyarengwe akaba ari we wategekaga Inkotanyi. Ubwo rero urumva yagombaga kubabaza ibyabaye, nibwo yaje areba abo bantu arababaza ati se abana mwabajije iki, bati batangira kwisobanura. Ubwo nibwo Munyakazi yamusabye kwisobanura kuko yari amukuriye. Munyakazi atangiye kuvuga abaturage bamutera utwatsi ati rakarakaraka, uyu nguyu nta kigenda nta kintu yatubwiye kuko yari umuhutu ababikoze ari bene igihugu, bate turashaka umuntu watubwira ibintu bifatika. Ubwo nibwo uwo Nzaramba yasobanuraga. Nzaramba yari koloneli, yari koloneli ndamuzi, yasobanuraga ukuntu byagenze n'iki byose. Noneho agiye kuyoba kuko Kanyarengwe yari koloneli aramubwiye ati no ibintu muvuga murabeshya, mugomba gusaba abaturage imbabazi kuko abacengeza umuntu ukurwanya ntabwo murasa. Inyuma baba barashe inyuma, none isasu ryaturutse imbere. Ubundi rero ukuntu bigenda iyo bakurashe inyuma aho risohokeye niho haba hanini. Ati ntabwo bishoboka ko umuntu wakurwanyaga umurasa inyuma. Ati musaba abaturage imbabazi, basaba abaturage imbabazi, none ndetse bakora n'urubanza rwo kuresha umugeni. Hanyuma kuva icyo gihe bivamo ikibazo cyaviriyemo Kanyarengwe nyine kugeza igihe demisiyoniye ku butegetsi yari afite, mbese biteza n'izindi ngorane nyinshi. Ariko mu by'ukuri urubanza baciye nta kintu rwamaze kuko mugabo yakomeje kubaho umusirikare ukomeye mu ngabo z'u Rwanda. Uwo
uwo ntuza aryo rya nindera rya muri Afrika diside Kayumba. Kayumba niyo asobanura avuga ko ngo nta bundi buryo bari bafite ngo buretse bwo gukoresha imbaraga za gisirikare ku baturage waje gutegeka imbaraga za gisirikare utera amabombe mu baturage ubwo rero njye birantangaza ibintu by'inkotanyi ukuntu waza gutegeka abaturage kuko iyo utegeka abaturage hari uburyo ubayobora ni wabonye muri Ukraine bamenye ko iriya bataillon d'Azov iri ahantu barahanserikira barangije bakuramo abo nyine abo barwanaga nabo b'abasirikare bari arume hanyuma abaturage bapakira amabisi baragenda ntabwo ushobora kugenda ngo abaturage uzategeka ushaka ko bazatera imbere mbese ufata nk'abantu ngo ufate morutiye ufate bombe ufate helikopteri urase mu giturage niyo mpamvu nyine iyo umuntu atarabisobanukirwa yumva ko ari ubwicanyi busanzwe ariko iyo umaze kubisobanukirwa ubona ko inkotanyi zashakaga nyine gukora jenoside y'abahutu zashakaga kubatsemba ubwo rero icyo gihe nkanjye nari i Kigali ibyo bavugaga numvaga ko wenda bishobora kuba ari byo ko abacengezi bahageze ariko nk'aba babyara banjye nari mbazi Deo na Marcel nari mbazi twarakuranye nari nzi ibyo bashobora gukora n'ibyo batakora maze kubabona mbonye ukuntu imitwe yabo yasadutse nibwo navuze no c'est pas mon pays ntabwo iki gihugu ari icyanjye ni gute se ushobora kwizera umutekano mu gihugu igihe umuntu uwo ari we wese ashobora kuza akakwica uko ashaka apfa kuza akakwita izina akavuga ati hariya kuko njye nari ntuye kurya nyuma ati kurya nyuma wenda hari interahamwe cyangwa twabonye abacengezi araza inzu akayikubitamo bombe akayirangiza muri icyo gihe rero naje kugira ikibazo kuko n'ubucuruzi nari nakoraga icyo gihe bwarahombye ntabwo nahise mva mu gihugu kuko narahungabanye cyane derigiye rwose nsa n'umuntu atashoboraga kumenya uwo ndi we icyakora Imana iza kundokora nibwo naje kuyiringira kuko nta kindi kintu abari abantu bari mu Ruhengeri bari basigaye mu Rwanda nta kindi kintu cya gisigaye uretse guhungira mu Mana ubwo nyuma yaho nza kubona uburyo mva muri Kigali kuko ndagira ngo nibutse n'abari bumva iki kiganiro kuko hari igihe cyageze ndumva 96 ubwo byari bikomeye na 7 n'abantu muri Kigali bashyiragaho amabariyeri bagomba gufata ngo abantu b'abanyaruhengeri bakabasubiza iwabo ndibuka ko hari bariyeri nagezeho ntwaye imodoka barampagarika ngo bashaka kunsubi nanjye bashaka kumfata nyine ngo bansubize mu Ruhengeri bumvaga ngo ko umunyaruhengeri wese ari nk'umucengezi kuko nyine nk'uko babivugaga bari bafite iyo operasiyo nyine yapunguza bashaka kuzatera itabi cyo kwanza kugira Imana kubera ko muri Kigali nari nziranye n'abantu benshi cyane nari narakozemo ibintu bidasanzwe narabanye cyane hari umuntu wahanyuze kuri bariyeri ati se uyu muntu mwafashe muramuzi bararebana ati umuntu bari kuvuga ko tumuzi ko ashobora kuba wenda ari nka koroneri cyangwa iki none aravuga arahita ababwira ati uyu muntu nyamara mushatse mwamurekura kuko mushobora kugira ibibazo bikomeye barandekuye ndagenda ariko ndababwira ko hari abantu bagendaga bayora bakapakira amakamyo bakabasubiza mu Ruhengeri kuko Ruhengeri ngo byarindiriye abacengezi none urumva umuntu yageze muri Kigali aba i Kigali niho atuye ari kugenda atwaye imodoka we ku giti cye nawe ngo ujye kumufata ngo umusubize muri za Ruhengeri rero numva ubuhamya bwo tuzagenda tububona nanjye byamfashe igihe kugira ngo ntange ubuhamya ariko birakwiye ko abanyarwanda bafata iya mbere bakivugira ntabwo mvuga ngo babivugane uburyo bwo guhora cyangwa bw'intambara kuko ntabwo tugomba gukoresha intwaro FPR yakoresheje kuva itangira yakoresheje intwaro yo kwica yo kuvangura abanyarwanda yo gucamo abantu ibice
twebwe tugomba gukoresha indi ntwaro kugira ngo turebe uburyo twakunga abanyarwanda. Ariko ikintu kizunga abanyarwanda ni uko ukuri kumenyekana, ni uko buri muntu wese avuga ibyamubayeho. Noneho muri ibyo byamubayeho bizatuma habaho ubutabera. Ubutabera bwunga ni bwo bushobora kuzunga abanyarwanda, kuko ahantu hose hagiye haba intambara, haba muri Afurika du Sud, haba mu bindi bihugu binyuranye, hagiye haba ubutabera. Noneho nyuma y'ubutabera abaturage bakabana mu mahoro. Ntabwo rero waza uje uvuye Uganda uje gufata igihugu ku ngufu ngo nurangize uvuge ngo abantu bose baceceke bakumvire, kandi uri igice kimwe mu cyateje ibyo bibazo, ukabeshya abantu aho kuko ngo waje ubihagarika. Ntabwo FPR yavuga ko yaje ihagarika intambara cyangwa ubwicanyi cyangwa jenoside, kuko yaje mu Rwanda abantu babana neza, twiganye n'abatutsi turi abahutu muri apikire muri Kigali aho nabaga ndi, nta bantu bazabaririza muri Cosmos, muri Kaferi, ahantu nari ntuye bahitaga muri Croix Rouge hari mu Gitwa. Bazabaze, ntabwo twajyaga ivangura. Abanyarwanda bari bari basaga n'abibagiwe icyo kintu cy'ubuhutu n'ubututsi. Bien sûr intambara isa n'ikizamuye hejuru, irakizamura hejuru, jenoside iraba. Nzabaha ubuhamya bwa jenoside kuko nabwo nabibayemo mu kwezi kwa kane. Ariko ntabwo guceceka no gufunga umunwa bamwe abandi ukabaha uburenganzira bwo kuvuga, ntabwo aribyo bizakemura ikibazo. Ikibazo ni uko habaho ouverture d'esprit, buri wese agasobanura ibyamubayeho, noneho ababigizemo uruhare bagahanwa, ntakomeze kwigira abere ahubwo ngo bari muri za opposition cyangwa bari gukora politique, ahubwo bagashaka uburyo bakora politique yunga, bagakora justice yunga. Noneho u Rwanda rukaba akaba aribwo nibwo rushobora kujya amahoro. Naho uburyo bimeze, uburyo baruyoboye, uburyo abanyarwanda bashaka kwifata kwigeranyo nyinshi, ni ikirunga arutaruma demo maro treches exposa. Murakoze. Murakoze cyane Bwana Ngirabigwi Deo ku bisobanuro ndetse no ku makuru muhaye abakurikiye ikiganiro kimwe n'abanyarwanda muri rusange. Hari umukongomani witwa Dr. Denis Mukwege aba hariya i Bukavu. Hari ijambo ryiwe nkunze kumva, nkunze no gusubiramo kenshi, avuga mu rurimi rw'Igifaransa ariko mu Kinyarwanda birasobanura ngo ntabwo ushobora kubakira amahoro hejuru y'imva zishyinguyemo, y'imva rusange zishyinguyemo abantu. Nkiri aho rero ni ukuvuga ngo ibibazo bitureba cyangwa ibibazo by'u Rwanda, ibyo twakora byose ni uko hagomba kubanza komorwa imitima y'Abanyarwanda, noneho ayo mahoro akubakwa ariko nibura yubakiye ku mitima yomowe. Ibyo ndashaka kuvuga iki? Kuvuga ko bagomba kubanza komora, tugomba nitwe nta bandi bivuga, tugomba kubanza komora imitima y'Abanyarwanda mbere no kuri rya jambo Denis Mukwege ajya avuga ngo on ne peut pas construire la paix sur des fausses communes. Ni ukuvuga yuko FPR ijya gutera u Rwanda yavugaga, ubu bavuga ko ngo nabonye mu mategeko niko bashyizeho ngo bari baje guhagarika jenoside, iyo jenoside itaranabagaho. Iryo jambo twari tutaranarimenya. Icya kabiri ni uko tuzi imvugo ivuga ko ivuga ibyo bakore uburyo babagiriye inama yo kudahanura indege, bakavuga ngo nta muntu ushobora kurya umureti atamera inyigi, kubera bari bababwiye bati nyabune mwitonde dore mu Rwanda harimo Abatutsi. Bati ibyo ntacyo, abo Batutsi ntacyo bavuze, icy'ingenzi ni uko icyo dushaka ari ubutegetsi. Ibyo ndabihuza n'uko mu butumwa mu buhamya twabonye, urugero nk'urwiga kurazo, hari umubyeyi watangagamo ubuhamya wapfushije n'umwana we mu bantu barashwe n'inkotanyi icyo gihe ubwo bicaga abasenyeri. Ngo bahamagaye bavuga bati musenyeri dore yateruye umwana afite uko Gakurazo yarahungiye Abatutsi, haza kuzamo nabo bari bari guhunga Abahutu bahunga intambara. Barababwira bati ibyo ntacyo bivuze, uwo mwana murangize ibyo mugomba kurangiza, misiyo mufite nimuyikore, uwo mwana ibyo ntacyo avuze. Baranarashe kandi apfiramo,
twibukiranye yuko uwabo bashakaga ni uguca kiliziya umutwe, niba ari abategetsi b'abahutu bashakaga abakiliziya gatulika kugira ngo babarimbure batitaye kuwo baba bari kumwe ari we wese. Iyo baza kuba abantu bafite umutima wa kimuntu cyangwa umutima nama, ntabwo bari kwicira hamwe n'abo badashaka, ariko icyo bakoze bo baravuga ati ni ukurimbura ubwoko, ni ukurimbura. Ibyo ntacyo bitubwiye. Icya kabiri, ejo bundi ku buhamya amaze iminsi numva batanga ku byabereye i Kibeho, hariho numvishe umubyeyi utanga ubuhamya ku murabyo kwa Nyesi Nkusi w'Imana, aravuga ati ibisasu bya mbere bateye byaraje bigwa ku batwa twari twegeranye, nibo bapfuye bwa mbere, bivuze ko ariyo mirambo yabanje kubona. Bishatse kuvuga rero yuko aba bantu ndavuga FPR Inkotanyi, icyo bashaka gukora bagishyira mu bikorwa, kabone niyo yaba umubyeyi wabo akitambikamo ajyana nabyo, ariko bakarangiza bakagera ku mugambi wabo. Bo ikindi nashakaga gusorezaho nuko mu byukuri nari maze kubivuga mu kanya, nuko ntabwo dushobora kuzubakira amahoro hejuru y'umubabaro cyangwa y'intimba iri mu mitima y'Abanyarwanda. Icyangombwa cya mbere kigomba gusana Abanyarwanda ni kimwe navuze cyo komora imitima, ni ikintu cyitwa cyo kubwizanya ukuri. Uko kuri rero iyo tumara kukubwizanya tukagushyira ahagaragara, niho tuzubakana ya mahoro, twubake n'ubumwe bw'Abanyarwanda na bwa bwiyunge duhora turirimba. Inkotanyi zimaze imyaka 28 zivuga ngo ubumwe n'ubwiyunge, yewe zashyizeho na komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge n'ubwo yateganyaga n'amasezerano ya Arusha. Nge nagiye njya no muri izo nama za komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge iya kabiri yabaye mu Rwanda, yabaye mu 2002, nari nyirimo hari muri CNDD. Ariko mu by'ukuri ijambo bwaryo kuvuga ku komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge nibyo ni na ryiza, irakwiye n'ahantu hose. Ariko Inkotanyi zibajije ku munsi wa none ati ko mufite komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge hiyunga nde nande mu Rwanda, kugira ngo bavuge ngo abantu harimo abayo komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge maze imyaka 28 ntirakubwira biyunga ari bandi. Iyo ubabajije barakubwira ngo ni ubwiyunge bw'Abanyarwanda. Abanyarwanda se dufite amoko atatu, abatwa n'abahutu n'abatutsi. Mu Rwanda uretse ibyo nta n'ikibwa ari cyo kibazo, ntabwo kwemera. Hari abajya bakoresha imvugo yo kuvuga ngo abahutu bishe abatutsi cyangwa abatutsi bishe abahutu. Oya, hari abicanyi bishe abahutu, hari n'abicanyi bishe abatutsi. Nk'Inkotanyi, Inkotanyi zishe abahutu pe, interahamwe nazo zishe abatutsi. Ibyo tugomba gutinyuka tukabivuga, ariko ntitubyitirire, ntituvuge ngo turabyitirira ubwoko. Kiri kuri cya kindi rero cy'ubumwe n'ubwiyunge ni ukuvuga ngo hari abantu bishe abandi. Inkotanyi ntabwo tuzubaka amahoro cyangwa ngo twubake tuvuge ngo mu Rwanda twageze twariyunze twarazaba gute se, kandi Inkotanyi zarisha abantu zidashaka kugaragaza. Icyo navuze rero cya mbere tuzaheraho ni ukuri, ubwizanya ukuri, ukuri Abanyarwanda nibamara kukumva komora imitima yabo, niho abantu bazashobora kwiyunga. Ntabwo rero tuzajya kuvuga ngo turi gukora ubumwe n'ubwiyunge mu gihugu hirya no hino hakiri ibinogo bihambyemo abantu b'abahutu bishwe n'Inkotanyi. Mu kanya tumaze kuvuga urutonde, muri iki gihe twatangiye icyunamo cyo kwibuka abahutu bazize jenoside bakorewe n'Inkotanyi guhera ku itariki ya mbere z'ukwa cumi, buri munsi dutanga ibiganiro tugashyiraho n'ubuhamya ari ibyabereye hanze muri Kongo n'ahandi, ndetse n'ibikomeje kubera mu bindi bihugu muri kino gihe. Twagaragaje abantu bishwe n'Inkotanyi za Kibeho, twavuze uburyo byagenze, za Gakurazo, za Byumba, twavuze za Ruhengeri mu byiciro bibiri, twavuze Kibuye, twavuze Gitarama, tuvuga Byumba n'ubu uyu mwanya tubigarutseho, dutanga n'amazina, tukavuga n'abantu bagize uruhare muri ubwo bwicanyi bahise banazamurwa no mu mapeti. Ntiharaboneka Inkotanyi izabivuguruza ngo zivuge ziti bari abantu bo muri RBB cyangwa mu rwego rw'abubatsi bitemerewe z'Abanyarwanda, barabeshya ibyo bavuga, ntabwo ari byo. Twebwe ibyo tuvuga ni kwa kuri dushaka gushyira ahagaragara, tugufitiye n'ibimenyetso. Nyuma y'uko kuri, uko kuri niko kuzatuma n'abantu bagira n'imbaraga zo kugira ngo wabuze ubutabera buhabwe. Ariko intambwe ya mbere ni ukugira ngo umuntu wese afate umwanya wo kugira ngo yunamire abe abibuke abasabire ku Mana, ariko hagomba n'ubutabera. Iyo ni iyindi nzira ya kabiri yo reka mbe nyiretse. Muri make rero ibyo nabwira abari bakurikiye ikiganiro ni uko ibi dutanga nibyo bya bindi nyine byo kugira ngo dushyire ukuri ahagaragara, noneho nyuma ahubwo tuzashakishe uburyo uko kuri aba ariko kutuganisha kukubaka sosiyete nyayo y'Abanyarwanda ifite imitima yomotse. Ndumva rero Bwana Deo, nimba mwavuze nko ku bijyanye n'ubwicanyi bwabereye iwanyu ku byuzi kubishe babyara bawe,
Bwana Deo, mu gusoza ndagira ngo ubutumwa wahereza abo bagize uruhare muri ubwo bwicanyi munyakazi ntakiriho ariko ntibibujije nubwo yapfuye yego gukurikirana icyaha habaho ubuzime bw'icyaha y'umuntu apfuye ariko ntibyakubuza gutanga ubutumwa kuri munyakazi kimwe no ku bandi bose bashobora kuba bafite umutima nk'uwe cyangwa bazatekereza gukora nk'ibyo cyangwa babikoze tutavuze hano ubutumwa ushobora guhereza kandi Colonel Nzaramba nzi ko ariho sinibuka ipeti neza afite buno ariko arahari nari muzi ubutumwa wahereza abicanye nk'abo ngabo muri rusange nubuhe uretse ko ndi bugufashe ubwa mbere nuko buri wese ibyo akora ibyo ukorera bibi umenye yuko uzabisanga imbere munyakazi nawe yarapfuye ndizera ko atakiriho ntabwo ari wowe wamwishe sinange namwishe twese niyo nzira ariko buri wese yagombye gukora ibyo azi yuko nawe umunsi nugera azanarwara malaria cyangwa akaryama ntabyuke twese rero tugomba kumenya ko turi biremwa muntu ko twavutse kandi ko tuzava kuri iyi si ubutumwa wahereza abagome nk'abo nabicanye no guhedeho mu magambo make we urakoze ntabwo rega buriya ari hariya gusa hari abanje baguye muri Zaire Claire n'abana be bane batanu aba bacitse ku icumu muri Nyarutovu Breze Breze na Anastasi nabo baza kubica muri iryo humbahumba nyine bakoreye muri operasiyo mu Ruhengeri hanyuma ubwo njye nari mu gutabara muri Kigali ntabwo ndi bubivangavange nzakora ubuhamya bwuzuye barabaziraga Jenoside yakorewe Abatutsi ababyara banjye babiri b'abakobwa nabo biciwe muri stade y'ibyumba ariko nkaba mfite ikibazo cy'uko nkeka ko n'abantu twaba twara bajya muri byumba baturuka muri stade ya Mahoro ndetse no muri Rua Faisal ndetse n'abaturutse hariya kuri Saint Paul na Saint Famille nabo bashobora kuba barishwe harasigaye mbarwa kandi hari benshi bagiyeyo ubutumwa rero naha abanyarwanda daboro ni ukugira ngo tugerageze kuhaguruka tuve mu gahinda kuko byo biteye agahinda ndatangira nihanganisha ababuze ababo birakomeye baha abahutu vraiment bihangane ndihanganisha abatutsi bahuye n'ikibazo gikomeye cyo ndi umugabo wo kubihamya ntabwo nabihakana abihanganisha noneho ngasaba kugira ngo abanyarwanda baba abahutu baba abatutsi bongere basafire bagende ku mugozi umwe bashyire ukuri ahagaragara ijambo ry'Imana riratubwira ngo nitumenye ukuri kuzatubatura uko kuri niko gushobora kuzadukiriza igihugu niko gushobora kuzatuma twubaka igihugu kirimo amahoro kirimo umunezero ubona ko nta munyarwanda ukishimye n'abafite amafaranga n'abayoboye icyo gihugu ubona ko bahungabanye ikintu rero gishobora kuzatuma tugira amahoro mu Rwanda ni uko twongera tugashaka ukuri twongera tukabana mu mahoro koko nyayo atari ayo ngayo yo kurangiza umuhango yuko bakubwiye ko ugomba guseka yuko bakubwiye ko ugomba kuvuga ahubwo ukavuga ibikuvuye ku mutima noneho nabo bategetsi nkababwira ko bagomba kuva muri icyo kintu cyo gutegeka uko bampatse ibihugu bababwira kuko iriya sisiteme akoresha yo gutsemba abaturage uri umuntu w'umunyagihugu uri umunyafurika ukunda mugenzi we w'umunyarwanda ntabwo amwicisha gatiyusha ntabwo amwicisha mitrayeze ntabwo amwicisha bombe ni uko uri inyamaswa nk'abo bampatse ibihugu bo barabyivugira ku manwa y'ihangu ndumva mwarumvise Sarkozy yavuga ko abanyafurika ari benshi ko bagomba gufata umugambi wo kuzareba ukuntu babagabanya iyo disikuru nzayishaka nyibumvishe noneho abo bampatse ibihugu ba Sarkozy n'abandi bagenzi babo nibo bagenda bohereza
abo bene wacu ubona ko abazungu buri munsi babwiye uti nyamara mu Rwanda hari ikibazo barakubwira ngo nyamara ngo barubatse ngo bakubuye n'imihanda ku muzungu rero kuba u Rwanda rwagiye amahoro nta kintu bimubwiye icyangombwa ni uko abona aho ajya gutemberera hasukuye nta mucafu hari ariko twebwe nk'abanyarwanda igihugu cy'u Rwanda ni icy'abanyarwanda ntabwo ari icy'abazungu twagombye rero guhinduka tukumva ko tugomba kubana mu gihugu cyacu abazungu nabo bakaba iwabo tukabasha gukorabora ariko tutari abacakara babo ibi bintu rero dukora ni ubucakara burenze ukwemera iyo wica mugenzi wawe uburyo bumeze kuriya uburi umucakara mu mutwe wawe uboshywe rwose tugerageze rero kugira esprit iri uveri none dukunde bagenzi bacu ntidushake umuzungu ntabwo azagukunda Kadafi yari afite amamiliyoni mu mabanki yo mu Busuwisi muri Amerika hehe ayo mafaranga ntabwo bayamusubije mu mbutu byarirame mushoze amamiliyoni n'amamiliyoni ntabwo amafaranga bayamusubije nangantu y'irozane yari afite vila iteye ubwoba ariko ntabwo umuryango we wasubiranye iyo vila bavuze ngo ko amafaranga bakoresheje entretien jaride n'ibiki angana na valeri iyo nzu bihwaniramo rero abanyafurika dukunda afurika yacu dukunda igihugu cyacu gukunda igihugu gukunda afurika ni ugukunda abanyafurika abaturage ntabwo ari ugukunda imisozi ntabwo ari ugukunda amariba n'ibiyaga n'abaturage b'abanyarwanda abavuga ko bakunda igihugu rero bakunda afurika ntibakunda abanyafurika abavuga ko bakunda u Rwanda ntibakunda abanyarwanda bagenzi babo nta kuntu ushobora gukunda igihugu gukunda u Rwanda gukunde imisozi nta kintu byaba bimaze rero tugerageze kumva gukunda igihugu icyo ari cyo ahangaha turi abanyamahanga mu bihugu by'amahanga ariko uburenganzira bwacu burubahirizwa kuko bakunda abanyagihugu natwe turi abanyagihugu baratwubahiriza duhinduke abanyafurika nitudahinduka abo bampatse ibihugu nyine bazajya ku ntego yabo intego yabo na Afurika nta banyafurika n'u Rwanda nta banyarwanda Afrique sans les Africains u Rwanda sans les Rwandais nitudafungura amaso bazaturangiza duhindure rero imyumvire murakoze cyane Bwana Deo ku nama mutanze nageraga ngo nkomeze n'ubundi nsabe abakuri iki kiganiro kandi mbibutse yuko turi mu gihe cy'icyunamo nanjye by'umwihariko icyo nasaba abategetsi b'u Rwanda ni uko u Rwanda mu by'ukuri rwanyuze mu bintu bikomeye duhora tubivuga buri gihe hari iyo jenoside yakorewe abatutsi yahekuye abana b'u Rwanda hari jenoside yakorewe abahutu yahekuye abana b'u Rwanda bose n'abanyarwanda bose n'ibiremwa muntu bose bavasa kandi bose bakeneye ubutabera nasaba rero njyewe rwose abategetsi b'u Rwanda kugira ngo bahereze abaturage uburenganzira ndavuga abahutu bicwa babo kugira ngo nabo babahe uburenganzira bwo gushyingura babo mu cyubahiro kandi hakurwe kashyirweho n'inzibutso z'abo bahutu nabo bazize uko bavutse kugira ngo nabo bajye bibukwa nk'abanyarwanda bandi muri rusange murakoze rero mwese abari barikurikiye ikiganiro turabashimiye kandi tubashishikariza gukomeza gukurikirana ibiganiro byacu kuri radio ubumwe Boneri TV na Radio TV RBB. Murakoze rero mwese mugire umugoroba mwiza kandi twihanganishije ababuze ababo kugira ngo dukomeze twese hamwe tubasengere muri kuno kwezi Imana ibane namwe murakarama.